Nicyo gihe hano i Nyamirambo muri CKYC. Ntutinde cyangwa ukererwe. Nawe uranze Nyampinga, reka mbyiteho. OK, ntihagire ikosa ukora. Ya, nta kibazo. Sawa. Nitwa Nyampinga, ndi umutima w'umujyi abitse amabanga menshi ndetse yabura icyizere cya benshi. Hari ubuzima bugiye guhinduka. Batekereje ko hahise bacitse, ariko hahiseho ntibagirana. No way. No. Raisa. Muri uyu mujyi buri wese afite amabanga ye, ndetse amwe n'amwe ashyinguye kure cyane kurusha ayandi. Gusa yabagiye kujya ahagaragara, impinduka ziraje muri uyu mujyi, ndabaziye. Uriya Nyampinga niwe wambwiye yuko ucuruza urumogi, njye narabirose. Impamvu ubwazo zishobora gutangiza umuriro, ariko ubutabera niyo mpamvu yonyine yo kutugeza ku ntego zacu. Impamvu? Impamvu, hari impamvu. Hi, beautiful. Hi. Can I join us? Yes, please. Oh, okay. Okay. Thank you. Meze neza. Bon. Wababwira bakanzanira akarore ka tekira. Iyi nta kibazo, reka mbabwire. Uzi ko kuva igihe ngende hano cyane ubwo mumutse amaso mbona kuri mwiza. Jesus. Wese kandi nawe wikabye. Ese niba nkabya wenda nk'uyu munsi iri jambo uryumvishe nka kangahe? Uragira ngo si wowe buri urimbwiye kuva bwacya. Ariko nanashimye da. Yeah, you're welcome. Noneho se ko wizanye wenyine? Wagira ngo ubwo nzane nande? Wa mugabo wa mutipe, niba ari umugabo niba ari umutipe wa undi mujya muzana. Tujya Tipe tuzana. gutya w'imibiri yombi mukunda kuzana hano. Uravuga Alan? Ntawe nzi ukuntu yitwa, ariko niwe muzana aha nyine uko uzi nawe buri gihe niwe mbabonana. Oh. Ntawe uhari muri ino minsi, arimo gukorera mu ntara. Okay. Hanyuma se hari ukuntu uri wamukunzemo? Aranyumvira none oya pe, sibyo yuko nta namwanga. Ntabwo namwanga, ariko nyine nka kwa kundi nawe wabimbaza kwa kundi abantu bahorana, mbese mbajije amakuru ye. Oh. Tuzanjyanira message itari yo. Naringize ngo hari ukuntu wenda uri kundangaza, ariko ntuzanire ishoti yawe. Yawe. Ntabwo wenda nakurangaje, ni uko gusa waruzanyemo ibintu bya Arani ugatuma ngira. Ni ibisanzwe, ni ibisanzwe. Okay. Ni ibisanzwe, nabajije amakuru asanzwe. Okay. Nyami waramutse. Waramutse neza mama. Iyi minsi nitwirwaneho wa muntu. Ku buryo uzayikorera amatirimusi n'imigati mu kwasi. Iyo umuntu avuye muri siporo se ntiyisana. Niyo mpamvu mu gitondo nakubuze se? Nari nagiye muri siporo. Nabonaga ibiro biri kuzamuka ku muvuduko nanjye ntabasha Gusa umuntu gukontorora. wakoze siporo ahitira ku migati, ibiki, urabura kubanza kunywa amazi ukanywa ibyayi. N'imigati, amaye amafarini no kwidundamo. Azuba aka kanya urashaka guhita ugira ku karejime k'umugati koko? Oya, ntabwo ari régime, ariko kameme umuntu iyo avuye muri siporo arabanza agakaraba, akanywa amazi, akabanza akaruhuka, akabona Ahubwo ndabona akanywa icyayi. Arani wagira ngo yakuyeho taratine nk'enye. Ahangaha hapfundikiriye na sizo iriho. Yewe, na siporo yawe koko. Oya, nibyo. Ubu iyi niyo siporo ahubwo ugiye gukora yo kurya. Fakana. Niyo Urumva siporo. niba nakoze siporo hari energy natakaje. Ubu rero ngiye kuyinjiza ariko gake. Babo, wapi kabisa. Iyi migati ugiye kurya niyo igiye kongera ibiro ahubwo. Ifarini yongera ibiro. Wenda unywa ka cyayi ko nyine imigati uyishyize ku ruhande. Ese nyame, nawe rero ubu se ushatse kumbwira ko niba ndiye aka kagati ni ngombwa ngo ibiro bihita bipanda? Noneho ukuntu wowe uri n'umuswa cyane, ntabwo ari gutyo siporo zikorwa. Ukuntu uri n'umuswa cyane, wari kubanza ugasuka icyayi, ukabanza ukananywa, ubanjirije ku mugati. Ndakubwira ko nifitiye inzara, nawe ngo umugati. Ah, yewe, nta siporo Sikunsetsa. irimo rwose. Iyo siporo yawe nayo ihari idahari. Ahubwo wowe nawe ujya umbwira ngo urashaka kujya kuri régime, kuki utajya umbwira nibura ngo tujyane muri Babu, siporo? nagize n'ikiboko rero, ndanakeneye gukora siporo. Erega Aho wirirwa kugenda utanambyukije, wowe gute ugenda ukansiga nimba koko uba ugiye muri siporo? Shasi nkubiki, nanjye byantunguye. Sinzi ukuntu nicuye, mbona haracyari kare, ndavuga reka mpite mfatira nanjye muri siporo, ariko mvuyeyo meze nabi. Ngaho rambika umugati hasi, ahubwo ubanzirize ku cyayi, ujye wumva inama z'umukuru ariko. Icyayi imbere y'umugati? Eee, nese ibintu kurya ibyo ngibyo nibyo bitera imbaraga bya mbere. Ahubwo wowe mbwira nawe nkuzanira agakombe wigwera icyayi. Igikombe urakinzanira rega, n'itegeko kuko ngomba kunywa. Kandi ushaka kujya kuri régime. Oya, régime ariko umva, kunywa si ukunywa ngo nyimare. Ndanywa gakeya nk'umuntu uri kuri régime. Kuba kuri régime ntabwo ari ukwicisha inzara. Ndanywa duke nk'umuntu uri kuri régime. Ahubwo wowe nk'umuntu ko kuri muri siporo uhera ku mugati gute? Ariko ntabwo uri burye ku mugati. Oh, ntabwo nawikoza ariko ndarya kamwe da. Ariko wagiye umbabarira. Ngaho se jazana agakombe. Reka nkuzanire agakombe munsukiramo nanjye. Ewe, régime zira Shit! Baby, mbabara umpe iminota 30 yonyine. Ubu ngubu ndi ku muhanda negereje. Bianca, ni wowe? Baby, buretse mvugishe umuntu gatoya, reka muvugishe. Sawa. Nyami. Chérie, mana yanjye, uzi ko wabyibushye? Ariko duherukana kera disi. For real. Aya mataye. Sinakuze. Cangweruka kera ungana ngo. Amataye None agomba ndabona kuza, amataye agomba kuza kuko narakuze. Wow. Ariko wabaye inzobe disi. Ako wazajya ureka, ubu sinzawe nayiba gute? Cyangwa uri kwisiga twa tuntu mbi? Wapi pe, yesu we. Niko. Shamba bara twicara ahantu. Nishyira motari twicara ahantu. Ujya Bianca, umva nkubwire, nangiye kureba umuntu. Si we ntabwo wari umwumva. Nari nkukumbuye pe, ariko nangiye kureba umuntu. Reka ahubwo wowe umpe nimero yawe tujye tuvugana kuri telefone. Warakoze na gahunda n'ubu ushaka kuyica. Ntabwo nakwica gahunda, ntabwo nakora amabara. Ngwino moto se cyangwa Oya, nta kibazo, wakomeza nabi nanjye ngategereza indi ntari ubwo se ntabwo gusa kuri moto ndaguhamagara chérie. Zanguhe nimero. Akira. Umbabarire umpamagare, nzakubwira, umva nzakubwira turi kumwe. Ako wabaye icyuki disi yo. Yewe sha. Njye ahubwo ndashaje. Ego. Mbabarira umbipe mpite nyibona. Wow, Bianca, kankubipe chérie nangaye. Nyampinga kuva dida. Tukakuze. Mubahagare. Oh ja. Uvugisha sibyo? Ndakuvugisha chérie wanjye, nanakubitse urahita uyibona. Ntabwo bwayibona. Cyabaye cyiza disi. Hello. Umva, hano hantu mpamaze amasaha arenze 3 ngutegereje, nta n'umuntu n'umwe urangeraho, nta n'umuntu n'umwe uranancaho. Gerageza wongere niyo location wampaye ariyo ya nyayo, kuko ahantu ndi ntakubeshye pe, maze no kurambirwa. Nta kibazo. Okay, wiyiteho. Oh, baby. My baby. Hi. Feels good. Meze neza, wumvise? I'm good. Kuri guhumura. Ndi guhumura. Yeah. Yego. Baby, no. Baby, wanshyize hasi koko. Sure. Yego pe. Okay. Baby, wait. What's wrong? Baby, ntumbwire ko wambeshyaga kugira ngo nze tu. Ah, no. Baby, ntabwo nakubeshye, sibyo? Ariko nari nzi ko nawe wari ukumbuye ko nguha iki gihe. Sibyo? Baby, basi ushaka ikindi kintu umbeshya, ukareka kumbeshya ngo urarwaye. Si ko wari wanyweye umutima. Si ubwo nari gukora nk'iki rero. Hey. I love you. Baby, icyo nashaka kuzongera kubona muri ubu buzima ni uko uri umuntu nkunda. Baby, sibyo? Ntabwo uzambura aho turi. Ndagukunda. Ndagukunda baby. Sure. Yeah. Oh, wow. Okay, karibu. Aze makani. Ariko nakumirwa. None se iyo laptop uko nde buri muyifunguza icyuma? Ese icyuma ntabwo gikaraga ivise? None se ibyo ni ibirayi uri guhata, ni igitoki, ni ibiki? Bipfa gufunguka. Ariko ndebera nk'umuntu waguhaye iyo mashini ngo uyimukorere. Aho ngo waragendesheje. Rero ni iki ko ngiye kuyimukorera? Ko ari akantu ushaka gukuramo. Nese ayo ni amasupana ni iki? Ni Ariko nyamuneka uzi ko ufite n'ibikoresho. Ubwo si iyo twine visi ingana gutyo ifungura mashini? None ifungura. Iyi yanze kujyamo, nkoresha iyi nkoresha. Uraza uziponyore, ukuremo 10, usubizemo 2. Izindi zose ubura aho zijya. Sima. Arayibaze. Rahira. Barangiye barahiriye. Niki se kandi ubuze? Disk. Cyangwa niwe warayigurishije. Wowe kabyara we, ibyo byuma byawe nari nzi naho bibika, nari kuyifunguza iki? Iyi brosada mfite mu ntoki. Uwasanga warayijyanye kera, ahubwo wari warabyibagiwe. Ahubwo shakisha ikindi cyuma ukuremo ugende ukigurishe, ndeba warayirangije. Ubundi se ko waza karugiye? Hari umusisita ngiye kureba. Umusisita? Agatangaye nawe impamvu waza mu gitondo. Ni umushuti wanjye ngiye kureba bita Brianka. Nde? Brianka yewe. Brianka se kandi ni habara rishya rya simbi yaraduze. Kanya wese umutera ishoti. Ariko si uwo waba umuzira, oya. Ni umushuti wa chéri uriya musisita wahoze ari chéri wanjye. Se wajya ubwirwa make ukumva menshi. Umushuti wanjye? Uwo nyine Brianka yari inshuti ya chéri wanjye, niwe tugiye guhura. Yari inshuti yaraduze? Hapana. Raisa? Ya. Uwo mukobwa akora iki, abahaye? Ubwo si ibyo urabishaka ngo bikumarire iki? Oya, mbwira umukobwa abahaye akora iki? Aba hano mu mujyi bisanzwe. Nyine akora iki? Aze ko ndeba ibintu birakariyemo uparitse bigenze bite? Sha mbwira mwana. Uwo Brianka se uramuzi? Ngo ndeba uparitse nkaho umuzi ari aho mwahuriye. Oya, ntabwo muzi, ariko nuko nshaka kumumenya tu. Sha nyine ari aho, ni umusisita uri aho. Yari inshuti ya Raisa cyane se? Bari close cyane. Urumva nyine yansabye ko duhura, muri niwe tugiye guhura. Ese ko ndeba wapanitse? Oya, ntacyo. Oya, ntukampishe kuko ndabizi igihe iyo upanikiye ibintu mpita mbikubonamo. Mugiye guhura ubu? Kandi uriya amaze koga ngiye kwambara. Ubu wampoje nawe se? Ukabimarisha iki? Uramushaka se? Wimbwira niba umushaka, niduhura mubwira ati inshuti yanjye Alan yambwiye ko agushaka, arashaka ko muzahuramo nk'umujama wanjye tubana, hari ikibazo? Azi ibintu byinshi kuri Raisa. Simu yanjye sha ntabirenze kuko n'ubundi nawe bari inshuti ye bisanzwe gutyo, uretse ko nyine mu minsi yashize naratambitse mpita nkubitana nawe turaganira, mumbaza arambwira ati nta kibazo uzashake time duhure tuganire. Ubwo rero yaranyandikiye nijoro ndavuga reka ngeyo hakiri kare kugira ngo nze kubona ukuntu nigira muri za gahunda. Nta birenze bana wipanika. Nabi. Ahubwo size ngo nge lefse yaragiye kuza hano mu kanya. Ngo narinze ngo uri bugume hano umusuhuze. Kumbe ugiye kugenda. Neza izo gahunda waziraranye wowe? Ko nyine yabimbwiye atinze ko agiye kuza hano mu kanya. Ushatse waba uretse kugenda ukamutera pisi. Oya, uko byagenda kose n'ubundi se ko atari birya nanjye. Wowe umubwira ko nyine hari ahantu hari utuntu nagiyemo kandi twihutirwa, ahubwo uramunsuriza hari n'ibiza. Yo ntari bora yanjye sha. Warayiriye urabyibagirwa, jya wemera. Reka nitegure ngere ubwo turavuga. Sawa mwana. Bianca. Asubira kurya ntabwo vuba. By the way, thank you for delicious lunch. Umutetse neza. Ntukanga ndakwinywera. Bikeya zawe nawe ziracumbagira. Really? Urambeshya. Oh. Good. Nga bibi nakubwiye ko nzi guteka urabihakana. Ubu ngubu ndabibonye, ahubwo ikibazo ugira ni kimwe. Ese kubera iki? Utajya unumira mu rugo iwanyu ngo dusangire basi ku biryo watetse. Niyo byaba buri munsi najya mbona. Yeah. What? Okay, baby. Ese uri kumva utananiwe se? Waretse tukajya mu cyumba tukajya kwirambika. Oh baby, ndashaka gutaha ntabwo naniwe pe. Ese kubera iki iyo buri gihe nkubwira ngo tujye mu cyumba tutangira kubona impamvu nyinshi zitabarika? Why? Ego baby, mba nifitiye ubwoba. Ubwoba bw'iki se? Excuse me. Babakiriye. Kubera iki? Nabonaga mwicaye nifuza ko haza ko hari icyo babahaye. Ukora hano se? Yego, nkora hano. Byo guserva, byo gutanga. Waiter? Yego, ndabikora ariko ndi mu mwanya wa manager. Oh. Ubwo bivuze ko utabikora? Yeah, nanjye ababikora. Nanjye nakwakira nta kibazo. Kunyakira rero waba wicishije bugufi. Hari ikibazo se? Icya mbere ni umukiriya. Uwo ari we wese hano yakwakira. Ubwo si umukiriya si umwami? Umwe wa mbere. Bivuze ko nawe ko mfashwe nk'umwami. Ubu uri umwami kabisa. Okay. Ni karibu kandi. Hari umuntu yintegereje? Ariko turaza gukoresha sikirati mu kanya. Wanzaniye icyo kunywa. Nta kibazo, murafata iki? Koka ikonje. Murakoze. Akaba ari wowe uyigana. Yego ndaza. Ntugire uyi. Ndaza nyizanye. Ikonje. Ukavuze ko unyihutije ijoro niwe urayizanye, niwe urayigana. Cyane. Okay. Thank you. Ni karibu. I've never done this before. Really? Yeah. But it's always the first time. Trust me, I'm not gonna hurt you. Baby. I'll do it gently. Ntabwo naje niteguye. Please. Let's go. No. Okay. Thank you again. Arabi. Yes, we. Ariko se wowe mujye wicara ahantu hamwe urimuka. Hariya hari abantu benshi urumva baje batangira kuvuga ibintu by'imipira kandi ntabwo biri ari swingi zanjye kabisa. Umva rero natinze. Ndashaka kurasa ku ntego. Uri kunyumva neza? Ndashaka ko akazi k'uno munsi ugakora neza. Kuko Nati arambiwe kwihangana. Ariko Simana, kuva ryari umbwiriza gukora akazi? Kuva ryari? Ubu nsanzwe nkora akazi ariko wambwirije. Ariko nako boss wanjye ndaza ugakora neza rwose, wowe ntugire ikibazo. Aba bazamuriye mu ntera chance mwirya. Umva. Wake up bro. None ahangaha sinshaka yuko ibintu maze iminsi ukora byaza gutuma ikibazo tugikemuza ikindi kibazo. Ariko Simana, ntabwo wamaze ugafata ko ukareka kwistressa gutya. Imana ishimwe, wenda yanakumvisha unasakuza. Murakoze. Reka kumbwira ibintu naho ibindi by'akazi ngenda byimenyera. Nsanzwe nkora akazi utambwirije kandi n'ikindi maze igihe kinini muri aka kazi bose wanjye. Sibyo? Ubwo rero ibyo ngibyo uri kumbwiriza ntabwo usanzwe ubimbwiriza. Ariko reka byimenyera kandi uretse manze nkubwire. Ntabwo uba ubona already kuba amaze guteza ikibazo wowe muri business. Kubera iki se? Kuki mwumva ko ndi ikibazo? Ukunda abagore, aho kugira ngo ushyire umutima ku kazi uba uri mu ngutiya gusa. Ngutiya gusa. Akazi ndagakora kandi karagenda neza. Wowe ubwire boss ko ndabikoraga kandi bikagenda neza. Ariko man, waba uzi boss wawe uwo ari we? I know. I know him. Man. Okay. Nizere ko byumvikana noneho, nizere ko akazi ugakora neza nk'ibisanzwe. Hari impamvu zituma nisanga ni nk'amagana atuma nisanga muri.